Ikaze nanone muri Bright English Program. Uyu munsi dufite isomo rya 18 rya porogaramu yacu ku gice cya kabiri, aho turi kwiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza. Mu isomo riheruka twari twize ku magambo atangirwa n'inyuguti ya Q. Uyu munsi noneho turiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya R. Muri aya magambo harimo ayerekeye places, aribyo kuvuga ahantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo rural. Rural, dusoma rural, rural. Iri jambo rivuga mu cyaro. Imbusane y'iri jambo ni ijambo urban. Urban, dusoma urban, urban. Iri jambo ryo rivuga mu mujyi. Hari kandi n'ijambo residential. Residential, dusoma residential, residential. Iri jambo rivuga ahagenewe imiturire cyangwa se aho gutura. Imbusane y'iri jambo ni ijambo commercial. Commercial, dusoma commercial, commercial. Iri jambo ryo rivuga ahagenewe ubucuruzi. Ni n'ijambo kandi industrial. Industrial, dusoma industrial, industrial. Iri ryo rikavuga icyanya cy'inganda cyangwa se ahagenewe inganda. Hari kandi n'ijambo right. Right, dusoma right, right. Iri jambo rivuga iburyo. Imbusane y'iri jambo ni ijambo left. Left, dusoma left, left. Iri ryo rikavuga ibumoso. Hari kandi n'amagambo yerekeye people, aribyo kuvuga abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo rich. Rich, dusoma rich, rich. Iri jambo rivuga umukire. Imbusane y'iri jambo ni ijambo poor. Poor, iri jambo ryo dusoma poor, poor, rikavuga umukene. Hari kandi n'ijambo responsible. Responsible, dusoma responsible, responsible. Iri jambo rivuga ufite inshingano cyangwa se uwita ku nshingano afite. Imbusane y'iri jambo ni ijambo irresponsible. Irresponsible, dusoma irresponsible, irresponsible. Iri ryo rikavuga udafite inshingano cyangwa se utita ku nshingano afite. Hari kandi n'ijambo leader. Leader, dusoma leader, leader. Iri jambo rivuga umusomyi. Imbusane y'iri jambo ni ijambo writer. Writer, dusoma writer, writer. Iri jambo ryo rivuga umwanditsi. Ni n'ijambo kandi listener. Listener, dusoma listener, listener. Iri ryo rivuga uri kumva. Hari kandi n'amagambo yerekeye foods and drinks, aribyo kuvuga ibiribwa n'ibinyobwa. Muri aya magambo hazamo ijambo low. Low, dusoma low, low. Iri ryo rivuga ibibisi cyangwa se ibidatetse. Imbusane y'iri jambo ni ijambo cooked. Cooked, dusoma cooked, cooked. Iri ryo rikavuga ibihiye cyangwa se ibitetse. Hari kandi n'ijambo ripe. Ripe. Dusoma ripe, ripe. Iri jambo rivuga igihishije. Imbusane y'iri jambo ni ijambo unripe, unripe. Dusoma unripe, unripe. Iryo rikavuga ikitarashya cyangwa se ikitarahisha. Hari kandi n'amagambo yerekeye professions, aribyo kuvuga imirimo. Muri aya magambo dusangamo ijambo reporter, reporter. Dusoma reporter, reporter. Iri jambo rivuga umunyamakuru cyangwa se umubarankuru. Imbusane y'iri jambo ni ijambo interviewee, interviewee. Dusoma interviewee, interviewee. Iri jambo ryo rikavuga ubazwa amakuru cyangwa se umutangamakuru. Hari kandi n'ijambo retailer, retailer. Dusoma retailer, retailer. Iri jambo rivuga udandaza ibicuruzwa. Imbusane y'iri jambo ni ijambo wholesaler, wholesaler. Dusoma wholesaler, wholesaler. Iri jambo ryo rivuga uranguza ibicuruzwa. Ni n'ijambo kandi manufacturer, manufacturer. Dusoma manufacturer, manufacturer. Iri ryo rikavuga ukora ibicuruzwa. Hari kandi n'amagambo yerekeye objects, aribyo kuvuga ibintu. Muri aya magambo dusangamo ijambo rough, rough. Dusoma rough, rough. Iri jambo rikavuga ikintu gihanda. Imbusane y'iri jambo ni ijambo smooth, smooth. Dusoma smooth, smooth. Iri ryo rikavuga ikintu kinyerera. Hari kandi n'ijambo removable, removable. Dusoma removable, removable. Iri ryo rivuga ikimurwa cyangwa se igicomoka. Imbusane y'iri jambo ni ijambo fixed, fixed. Dusoma fixed, fixed. Iri jambo ryo rikavuga igifashe cyangwa se ikitimurwa. Ni n'ijambo kandi permanent, permanent. Dusoma permanent, permanent. Iri jambo rikavuga ikidahinduka cyangwa se ikiguma uko kiri. Ijambo twabonye ubwo turi kwiga imbusane z'amagambo atangirwa na P. Ni n'aha dusoreje isomo ry'uyu munsi. Twize gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya R. Mu isomo ritaha noneho tuziga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya S. Bashimiye ko mwaje, ni aho ubutaha mu rindi somo.